kiganiro cyo kwibuka uyu munsi turumva ibijyanye n'igikorwa cyo kwibuka imiryango yazimye muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Kuba imiryango irenga 15593 igizwe n'abantu barenga 60871 yose yarishwe ikazima muri Jenoside yakorewe Abatutsi ni ikindi kimenyetso cyerekana ubugome bukabije mu itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa ryayo. Buri mwaka Umuryango GAERG utegura igikorwa cyo kwibuka iyi miryango ku nsanganyamatsiko igira iti "Ntukazime Nararokotse." Mwaramutse neza. Namutse. Ikiganiro cy'uyu munsi cyo kwibuka turibanda cyane kuri gahunda yo kwibuka imiryango yazimye. Imiryango yazimye ikaba yibukwa buri mwaka. Uyu mwaka tuzibuka ku nshuro 13 tukazabibuka ku wa gatandatu. Dufite rero abatumirwa muri iki kiganiro tugiye kuganira twibanda cyane kuri imiryango yazimye muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ikiganiro kiribanda nyine kuri iyo gahunda dukomeza twibuka abacu tubibuka tubaha izina ngo batazazima. Muri studio dufite abatumirwa hari Honorable Professeur Jean-Pierre Dusingize Mungu akaba ari butubwire muri make kubukana Jenoside yakorewe Abatutsi yakoreshejwe ari byo nyine byatujyanye mu kugira imiryango izima ikazima burundu. Dufite na Mazimaka Olivier Camarade n'uwakize ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi nawe ari butubwire muri make icyo bivuze kuri iyo miryango yazimye muri community yacu nk'abanyarwanda no mu buryo tugomba kubibuka no kubaha izina ngo batazima. Nanjye uyoboye iki kiganiro nitwa Dimitri Sisi Mukanyirigira nkaba ndi vice president wa GAERG. Jenoside yakorewe Abatutsi yateguwe duhari, ishyirwa mu bikorwa duhari, inahagarikwa duhari. Ni umwihariko rero ko byose byabaye tubireba kandi tubizi, twasigariye no kubivuga kugira ngo tubibwire n'abatari bahari n'abana badukomotseho babimenye, baharanire bose ko bitakongera kubaho mu Rwanda ndetse n'ahandi hose ku isi. Ntatinze rero reka mpe ijambo Professeur Honorable Jean-Pierre Dusingize Mungu atubwire muri make kuri iyi gahunda n'imiryango yazimye, umuryango w'Abatutsi yazimye muri Jenoside. Murakoze. Murakoze cyane Dimitri. Ikibazo mwansabye kuvugaho kirebana n'ubukana bwa Jenoside. Igihe turimo kwibuka abazize Jenoside bari mu miryango yatikijwe yose, numva nahera mu kuvuga ko ikigaragaza ubwo bukana ni niyo ingingo nyine yuko hari n'imiryango yazimye ubwabyo. Ubundi tukanabirebera n'uburyo Jenoside yateguwe, bigaragara ko abayiteguye leta Habyarimana ndetse n'abari baratangiye gutegura kuzarimbura Abatutsi na mbere y'iyo leta bateguye ku buryo bunonosoye kuzarimbura Abatutsi. Babikora bakoresheje inzego nyinshi, babikora bakoresheje inzego za leta, babikora bakoresheje ubutasi, babikora bakoresheje interahamwe nini n'andi mashyaka twita ya power. Ku buryo rero bari barateguye rwose kurimbura Abatutsi bose. Ikindi nuko imiryango yazimye iyo tureba uko y'ubushakashatsi bukorwa GAERG ikora ubushakashatsi igenda igaragaza ko imiryango yazimye igaragara mu turere twose tw'u Rwanda, bivuga ko bari babiteguye ku buryo buhagije. Ibyo rero bikanagaragarira no mu buryo Jenoside yakozwe, ikaba ari Jenoside yakozwe n'abantu benshi bashoboka babaho. Jenoside yakozwe n'abantu benshi bigaragazwa n'imibare twahawe na gacaca yerekana abantu barezwe icyaha cya Jenoside. Mu by'ukuri ni abantu benshi cyane, Jenoside yakozwe n'abantu benshi kandi bakoresha ibikoresho binyuranye byinshi bishoboka: imbunda za grenade, imihoro n'ibindi, ku buryo bari biteguye ko buri wese wagomba kujya muri iyo gahunda uko bari babiteguye yagomba gukoresha igikoresho abonye hafi kugira ngo arimbure ubwoko bw'Abatutsi. Twarabibonye rero mu gihe cya Jenoside, twabonaga ukuntu Abatutsi bashyirwaga hamwe muri za kiliziya n'ahandi hantu kugira ngo babone uko babarimbura nyine.
n'ubukana bwinshi, bakazana imbunda, bakazana ibikoresho bitandukanye byose, imihoro, kugira ngo hatagira usohoka nk'aho ngaho bari bakusanyirije abantu byerekana ubukana nyine. Wanareba rero n'ibikoresho bakoreshaga bya gakondo, harimo iyo mihoro, muzi neza ko yari yaranaguzwe ari na myinshi muri iriya periode. Byagaragaye ubushakashatsi bwagiye bugaragaza ko n'imihoro yaguzwe ari myinshi, ariko hari n'ibindi bikoresho tutajyaga tunabona mu by'ukuri mu buryo busanzwe, nk'impiri bitaga nta mpongano y'umwanzi yabaga irimo, imisumari. Kuyibona ubwabyo barayiteguye iraho ariyo kwica abantu, bigaragara ko bari bafitiye niyo gahunda yo kwica abantu, ariko no kubica nabi, kubatera ibisongo, kubatera, kubakubita izo nta mpongano z'umwanzi. Bigaragara ko harimo Uganda wo kwica ariko no kwica nabi, kuzimya ubwoko bw'Abatutsi ariko bakanabikora nabi ku buryo abantu bicwa bababajwe cyane. Ubukana rero tukaba tunabonera, mujya mubona iyo tusura inzibutso, cyane cyane mbibonera mu rwibutso rwa Murambi, aho ubona nk'imibiri y'abazize Jenoside, ukabona umubyeyi n'akana ke, tuvuge barabicanye, barabateye igisongo. Iriya mibiri, mbese uburyo position iriya mibiri birimo ikwereka ubukana bwakoreshejwe mu gihe cya Jenoside kugira ngo bamareho ubwoko bw'Abatutsi. Buriya abantu rwose basura inzibutso bajye babireba, barebe ukuntu abantu bishwe, bisobanura neza ubukana Jenoside yakoranywe. Kandi rero niyo ureba umubare w'Abatutsi barenga miliyoni, nabyo ubwabyo mu minsi ijana, nabyo ubwabyo byerekana ukuntu abateguye Jenoside babiteguranye ubuhanga. Sinzi niba nabyita ubuhanga, ariko babiteguye bitonze. Iyo tutagobokwa n'inkotanyi, ni ukuvuga ngo Abatutsi bo mu Rwanda bose baba barashize. Kuba hari rero abarokotse, ni dukwiye guhora tubishimira inkotanyi zaturokoye kandi zikoresheje imbaraga nyinshi. Urakoze cyane Prof. Nibyo koko ubukana bwakoreshejwe mu gutegura no mu gutsemba Abatutsi 94 bwerekana ko gahunda yari uko nta n'umwe wasigara, ntawo kuba ari inkuru wasigara. Iyi gahunda yo kwibuka imiryango yazimye, nabibutsa gato ko yatangiye muri 2009, itangijwe na GAERG. GAERG ikaba ari umuryango ushamikiye kuribuka, uhuriwemo n'abahoze ari abanyeshuri barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Ubu ukaba umaze kugira abanyamuryango benshi barenze nk'4,000 babumbiye mu miryango, mu mafamiye, imwe twita famiye duhuriramo twese, zirenze 150. Kamarade rero, mugarutse nk'umutumirwa wacu wanayoboye GAERG. Ubona kwibuka imiryango yazimye nk'umuntu washyize ku icumu rya Jenoside, biduha izihe nshingano, bimeze gute? Wowe ubivugaho iki? Ubona twatanga ihe mesaje mu kwibuka imiryango yazimye? Urakoze Sisi. Wenda ntaragera muri mesaje, nagaruka inyuma gato nyine muri meaning, mu gisobanuro, uko umuntu abyumva cyangwa se uko abitekereza ku muryango wazimye. Abantu bateguye Jenoside ubundi batagetingaga ibyo bashakaga nuko imiryango izima. Ni ukuvuga ngo iyi miryango 15,500 n'ingahe, ni ikimenyetso kigaragaza nyine umugambi wa Jenoside uko wagombaga kumba umeze neza yisohoza. Ugiye no mu mibare, mu buryo abakora ubushakashatsi babigenza, profesori yamaze kubivuga, unafashe izoka iyo miryango 15,500, kuvuga uti ku gihugu cyose muri buri karere dufate sample tugaragaza ishusho ya Jenoside, kuba iyo miryango yarazimye iriho ibasha gufatika. Ubushakashatsi GAERG yakoze ni ubushakashatsi bw'abantu barokotse Jenoside, ariko uzanye n'itsinda scientifique cyangwa se ukajya mu buryo bw'ubushakashatsi mu rwego rwa kaminuza, ibi bintu nabyo biragaragaza neza neza ko Jenoside icyo yari igambiriye gukora.
ntago bishobora kuba impanuka ntago bishobora kuba uburakari ntago bishobora kuba uko wabyitirira byose kuba muri buri karere hari umuryango niyo yabumwe no kuvuga ngo ubushakashatsi bugiye bubasha kubana n'umuryango umwe muri buri karere byaba biri representative ko genocide icyo yari igamije gutegurirwa noneho ntago tuvuga umuryango umwe turavuga imiryango 1015 imibare ndayibuka ndayifite hafi 1015,593 abantu babarirwa muri iyo miryango baragera ku 68,871 ndahoze nkora imibare kare nkareba ngasanga moyenne cyangwa se ikigereranyo cy'umuryango harapfuye umupapa na mama n'abana hagati ya 2 na 3 muri buri muryango ufashe uriya mubare ukagabanya imiryango yazimye ikindi rero ntekereza wenda sinize ikinyarwanda mu rwego rwo kukiga nkimbike ariko nimvuga ubwayo mbonumva twavuze ngo imiryango yazimijwe nkuko tutavuga ngo abantu bapfuye turavuga ngo abantu bishwe hari ukuntu imvugo dukoresha wenda ishobora kudatuma abantu babyumva neza iriya miryango ntiyazimye kuko hari n'imiryango yazimye papa na mama n'abana bakarwara sida bagapfa cyangwa bakicwa n'impanuka nabo babazimye ariko harimo igikorwa cyakozwe cyo kuzimywa nkuko tuvuga ngo umuntu yarishwe dukunda kuvuga ngo umuntu yarapfuye 1994 ariko 1994 buryo abantu bapfuye bari mu bitaro yararwaye asima yararwaye kanseri yararwaye n'ikindi ariko iyo umuntu yishwe hari cyo kindi gisobanuro bifashe iyi miryango yarazimijwe imiryango ni imiryango yishwe First Lady yaravuze ngo mu gihe twibuka imiryango yazimye ikote ndayifite yari kuri Twitter ye muri genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 tuzirikane ko ari kimenyetso ntakuka hari amagambo akomeye yari arimo nakuyemo kimenyetso ntakubuka cy'uko genocide ari umugambi ugamije kurimbura burundu niyo magambo yakoresheje kurimbura burundu abantu bafite icyo bahuriyeho amagambo manini nafashemo ni ikimenyetso ntakuka cyo kurimbura burundu rero abantu bahakana genocide n'abayipfobya na message twatanga nuko ntabwo ibi bintu ari ibintu by'imiryango yabacitse ku icumu ntabwo ari ibintu abantu bitwa runaka bashyizemo kuntu maradirwa avuga ngo abantu barabihimba nimba buri karere wajyamo ugasangamo imiryango nimba hari imiryango 1015 imaze kubarurwa nukuvuga ngo ugiye no mu rwego scientifique maze imyaka irenga 10 nigisha muri kaminuzi ibutare n'ubushakashatsi mu rwego rw'ubushakashatsi ibi bintu biri prouvé birafatika biriho ntabwo ari ikibazo cy'amarangamutima ntabwo ari discours politique nk'uko abantu bakunda kubyita nukuvuga ngo niyo wajya muri urwo rwego wabisanga kuba muri karere icyo mbivugiye rero ni iki nukuvuga ngo ibi bintu byarateguwe genocide yarateguwe professeur yamaze kubivuga kuba wasanga muri Nyaruguru umuntu utarigeze arenga Nyaruguru kuva yavuka afite imyaka 17 azi kubaza ubuhiri akabaza nta mungano akica umuntu muri ubwo buryo ugasanga undi wo ku rusumo nawe utarigeze urenga ko karere kuva yakura bica abantu cyo kimwe bivuze iki bivuze ngo habayeho itegurwa risesuye habayeho kwigisha abantu mu bugome uko kuntu uruhurirane rw'ahantu hatandukanye mu gihugu ubu abantu baragenda kera ntago ariko byari bimeze ngira ngo nabana bato bajye babyumva ntago umuntu wa Nyaruguru yamenyaga ibyabere ku rusumo wenda umuntu uvutse muri kino gihe ahita yumva ko wenda genocide umuntu yaratwitinga gato twisha abana n'abandi bakabisoma bakabica abo bantu babishe mu buryo badakomunika bivuze ngo ubwo bugome ubwo bubisha bwari bwarateguwe kuri urwo rwego ikindi ngarukaho sinkunda guhita mvuga umubare w'abantu bapfuye kuko turawufite ariko hari ikintu gikomeye cyane n'urugendo buri muntu yakoze buri mututsi yakoze agana ku rupfu urugendo emosiyoneri amarangamutima bayica umubyeyi wibarutse wubahagwa mu gace afatwa ni mbabare ariko ni ingegera kuko nta kindi namwita akagenda mwambuye ubusa ku muhanda bamukuranwaho bakaza kumwica bikaza kugeraho bica n'umwana we bica n'umutware we muri ubwo buryo bakica umuryango ukazima uvuze imibare gusa 1015 wagira ngo ni chiffre ariko iyo mibare ibumbyemo ako gahinda ibumbyemo icyo kintu nituvuga rero ngo ni message ki wakuramo navuze statistique ariko nagira ngo tunazirenge kuko ni ikintu kinini urupfu abantu bapfuye urupfu bateguye kwicwamo mbere yuko bapfanyirizina ni ibintu bikomeye soza rero kugira ngo ngusubize ijambo hari ubanditse bavuga ngo tuwele tous mu bice bose ntawe usigaye wo kubara inkuru ubu kwibuka amazina yabo yombi imyaka icyo bakundaga
ishusho ifoto biragoye biragoye naho zingerangeza kwibuka abantu twari duturanye kumumena imiryango yazimye nkibuka izina ry'umwana umwe nkabaza abo tuvukana ariko mwanya mbukije indi urumva ni ikintu kinini uvuze ngo ha ndibuka imiryango ibiri umuntu yavuga ati kabiri nabyo ntibikabije ariko kuba bari batanu bari barindwi ukabutibuka n'amazina abiri atatu y'abana babo ni ikibazo gikomeye rero ubutumwa twatanga cyangwa se icyo dukuramo ni ingaruka zikomeye abantu batitse kwica mu by'umwihariko ariko n'abanyarwanda rusange bahuye nabyo nyuma y'iyo jenoside yakorewe abatutsi ni isomo ryo kugira ngo abantu badakomeza gukina mu byo bavuga mu byo bakora hari igihe abantu bavuga ngo ariko mushinze umuntu ingengabitekerezo namwe murakabije namwe mugize gute ayo magambo mwita mato uyu munsi twabaye mu gihe cyayo yitwa mato nabwo ariko aza kuba manini tuzi ingaruka zayo nk'umuntu washitse ku icumu rero message natanga niyo ku hari ibintu bidakinishwa hari ibintu bidakinirwaho hari ibintu bidaterwamo inkuru hari ibintu bidaterwamo blague hari ibintu abantu batagomba gukiniraho ikintu kitwa jenoside ni kibi nibyo pe jenoside ni kibi n'amahano ni hano kandi ni ishyano ryagwiriye igihugu muri rusange ni nayo mpamvu igihugu cyose tujyana muri izi gahunda zo kubibuka uravuze ati amarangamutima mpita nibuka neza muri jenoside cyakizere mama wawe yakubwiraga ati wowe caha nawe caha reka mbese twe kwihisha hamwe tutazashira buri wese yumvaga afite ikizere ko wenda yazarokoka bigahita binyibutsa rero ko abo batarokotse nabo bari bagifite iyo miryango yazimijwe nibyo nakunze cyane iyo terminoloji kuko twagombye kuvuga ko ari imiryango yazimijwe ko hari abajya mu modoka bagiye ku gisenyi bagapfa bose umuryango nawo urazima ariko ntabwo uba wazimijwe kuko ntabwo bishwe nibyo rero ukoresha inyito ibizanamo kuko bwa bukana bwa jenoside nk'uko wari ubivuze tugenda duhura n'ikibazo cyo kwibagirwa abo bantu ariko niyo mpamvu iyi gahunda nyine iriho ikaba ifite intego ngo ntukazime nararokotse mbese prof honorable dusengeze mungu iyo tuvuze ngo ntukazime nararokotse kandi koko tubwira nka wa muryango wazimye uba wumva wowe byatubwira iki mu bunararibonye bwawe mbonamo ibintu byinshi cyane buriya ririya jambo abagize umuryango yaje bakoresha ntukazime mari nararokotse ni ijambo rikomeye cyane kandi ririmo na gahunda ndende ikwiye no kugenda ihererekanywa uko ababyeyi babyara abana babo ubungubu iyo gahunda igomba kujya ibahererekanywa nta nubwo bivuga ko bizarangirira ku banyamuryango bajeje cyangwa bacitse ku icumu muri rusange gusa ndetse n'abazabakomokaho nibaza ko iyo gahunda bakwiye kuyigira kuko iyo bavuze batyo ntabwo mugomba kuzima duhari twararokotse biba bivuga ko tubagarura ni nk'aho twabagaruye mu buzima ni nk'aho twavuze tuti barabishe babica nabi ariko twebwe tugiye kubagarurira ubumuntu babambuye nubwo bari bafite ariko babishe nabi basa nk'aho babazimya wa mugani nk'uko byavuzwe ariko aho ngaho harimo gahunda yo gufatana urunana n'abo ngabo binavuga ko n'iyo miryango bakomotsemo iyo miryango izahoraho kubera ko abacitse ku icumu bariho urwo runana rero ni ngombwa buriya abanyarwanda bafite imyemerere yabo kandi inakomeye cyane muri uru rwego abapfuye ko abanyarwanda babitekereza batekereza ko bakomeza kugirana nabo umubano kandi uwo mubano ukagomba kuba umubano mwiza twebwe n'abacitse ku icumu icyo dusabwa ni uko ababishe muri jenoside basaba no kwica umubano mu muryango w'abanyarwanda rero iyo tuvuga yuko tugomba kongera tukibuka abo bantu urwo runana tukarukomeza ni ukuvuga ko turwanyije umugambi w'abashatse kwica umubano mu banyarwanda kwica ubunyarwanda mu by'ukuri ko abanyarwanda bari bamwe noneho bateguye jenoside bashatse kubatandukanya bashaka kwica umuryango bashaka
kurimbura igice kimwe cy'umuryango twerero tugomba kubyanga uwo urwo ruhererekane uwo mubano tukongera tukawukomeraho iyo twibuka nakunze muri jeje ikintu babigenza bavuga namaze amazina babashe kubona bakabahamagara amazina yabo gafata umwanya uhagije abo abo bashobye kubona amazina yabo mushakashatsi bakura bakabavuga amazina yabo ni nko kubahamagara bavuga bati ntabwo dushobora urunana ntidushobora kuzarureka tuzanarugeza no kubana bacu ubu ngubu turiho twebwe umugambi mwari mufite igihugu cyacu tuzakomeza biranagaragara no mu bikorwa bacitse ku icumi bafite abanyamuryango baje abanyamuryango bavuga muri buka muri rusange iyo ubona intambara barwana kugira ngo bite ku buzima ni ukuvuga ko baba barimo gukora icyo cyunamo kivuga ngo ariko urupfu harabaruteguye bararukora ariko ntabwo ari rwo rwatsinze niyo umugambi ntabwo ari wo watsinze nkumva rero rwose abacitse ku icumu iyo nshingano bayifite gusobanura ibyo ngibyo ko nibyo nibo babyumva kurusha abandi iyo ubirebye hakaba rero inshingano y'uko nubwo bitumvikana nubwo hari abarwanya nubwo kamarade yaheze avuga ko hari abarwanya nyine niyo gahunda yo kwibuka kugira ngo nyine ibimenyetso amateka bayasibe n'iki tugomba kubikomeraho nta ugomba gucika intege muri uru rwego kandi nibiva muri buriya bushakashatsi bwa GIG bikanabera n'icyo abandi bashakashatsi baheraho kuko sinumva ubundi gukora ubushakashatsi kuri jenoside utanavuga no kuri ingingo irebana n'imiryango yazimijwe yishwe bashaka kuyirimbura yose ni ukuvuga ngo iyi topic igomba no kujya igaragara mu bushakashatsi hanze ndetse n'ibisohoka ni muri GIG njye mba mbona binakwiye kujya binashyirwa no mu ndimi zitandukanye abantu bakabimenya bakabiheraho abanyamateka abiga za politiki bakanabiheraho iyi topic bakagira topic y'ingenzi muri topic zigomba kuvugwa ku birebana n'amateka ya jenoside murakoze ya nibyo nibyo murakoze jenoside rero nk'uko twabivugaga kare yari igambiriye kurimbura ubwoko bw'abatutsi mu Rwanda akaba ari nayo mpamvu nyine imiryango yazimijwe yabayeho ariko ngarutse mu kubaka igihugu abicaga ababyeyi bakica n'abana babo bicaga n'igihugu bicaga ejo hazaza h'igihugu nk'abanyarwanda twese rero muri rusange tugomba gufatanya gushyira hamwe urwo runana waruvuze tugasobanurira abantu bose uko byagenze nk'iyo ugerageje gusobanurira abana nigeze kujya kuganiriza abana bo muri Well Spring mu kigo cy'ishuri gusobanurira abana imiryango ingana gutya ko yazimye ntago babyumva neza ukababwira uti mufate stade amahoro muyuzuze abantu inshuro nk'eshatu cyangwa enye abo bantu bose bapfe bashire ntago generasiyo zidukomokaho zibyumva neza ariko tugomba guhora tubivuga guhora tubibabwira tubibasubiriramo nk'iwacu Kibagabaga hari umuryango wazimye wari ufite abana umunani ubu twese hano turi ababyeyi mu bana bawe umunani buri wese ari kuzagira icyavamo umunyarwanda uhamye ushyitse wubaka igihugu cye mu bushobozi ari kuba afite nkasanga rero gahunda yo kwibuka imiryango yazimye igomba no kudusubiza mu gutekereza uburyo tugomba kurinda igihugu cyacu intambara irakomeje yo kurwana n'abapfobya ndetse n'abahakana jenoside kuko burya mbonamo umugambi wo kongera kuyisubiramo kwe babihakana babipfobya bavuga ko nta byabaye ni ukuvuga ngo babonye urwaho bahita bongera bagasubiramo urwo rugamba rero tugomba kururwana twese dushyize hamwe kamarade wowe iyi ntambara turwana kuri social media kuko niho dufite urugamba rukaze ubona twagombye gukoresha gute imiryango yazimye n'imibare n'ayo marangamutima bavuze n'icyo bifuzaga kuzaba cyo n'icyo bifuzaga kuzamarira igihugu cyabo ubona twabikoresha dute hamwe twese byaba GIG cyangwa abanyarwanda bose muri rusange cyane cyane urubyiruko mu guhangana n'abo bantu bapfobya jenoside bakanayihakana urakoze icyo kibazo mbajije gitumye gikomoje ku bushakashatsi sena iheruka kugaragaza
nahoze ndeba ibintu birimo uri kubaza ikibazo Sena y'u Rwanda berekanye imiyoboro bavuze ku miyoboro yihakana n'ipfobya bya Jenoside yakorewe Abatutsi bavuga imiyoboro itanu baza no gutanga strategie eshanu cyangwa se solution batekerezaga mu miyoboro itanu ari nayo urebye igaruka ikanavamo solution social media ko kwirimo ariko social media ni uburyo bwo gutangaza ikintu ariko harahaturuka content harahaturuka amakuru atangazwa urugamba rwa social media ni rwiza ko rugera kuri bose ariko the content ikirimo ntago gituruka gusa mu kuba cyatangazwa ariko ni igiki bavuze rero imiyoboro itanu bavuga itangaza makuru n'amacapiro cyakabiri bavuze ibiganiro mbwirwa ruhame n'imyigaragambyo buriya hari igihe abantu babyuka bakambara udu t-shirt bakambara ibiki ukabona nibyo urubyiruko gusa ariko buryo harimo message inyuma nini kuko ubu turi kubibona bikorwa ariko turi n'abakuru twaranabibonye bikorwa mu yindi propaganda ya mbere Jenoside itegura Jenoside cyagatatu bavuga imiryango mpuzamahanga n'amadini iyo se ni imiyoboro iyo yivuze mu interuro bawumva ari mitoya ariko muri Jenoside yose twarayibonye buri muyoboro umwe bavuze hano wawandikamo ibitabo uvuze imiryango mpuzamahanga gusa ukayivuga yonyine mu ruhare rwayo muri Jenoside wakwandika ibitabo wayisanga inyarubuye wayisanga ahantu hose twibuka uvuze amadini iyo rwose uretse n'uruhare ubu n'inzibutso nyinshi ni insengero hari n'abantu bamwe bayavuyemo abandi barayareka abandi bagahitamo kujya gusengera ahantu hatari iwabo ubushize mvuze nyarubuye sinzi impamvu ari njemo nibuka twagiyeyo numva byari imiryango yazimye cyangwa kwibuka bisanzwe hari inshuti yanjye ni mwene wacu wahariya buri gihe abona iriya kiliziya yaho akamererwa nabi ambwira ati basi iyo mutegura kwibuka kure y'urusyikiriziya ntiyavuze kure y'urwibutso akongera ati basi y'urwibutso mu rwubaka kure y'ahantu ndamwe ariko ntago waruvana ahangaha ni amateka ni uruhare rw'amadini nyine muri ibyo ngibyo icya kane bavuze ubutabera mpuzamahanga n'ubw'igihugu muri Jenoside twarabibonye rwose n'uyu munsi interahamwe iridegembya mu Bufaransa wababwira bakavuga ngo ni ubutabera buri independent burigenga twe ntitwabijyamo ariko nyamara mukumuha visa mukumuha ibyangombwa mukumuha iyo safe stay gusigara amahoro iwabo bo babigira muri ariko byajya mu butabera kuvuga ngo ubutabera burigenga icya gatanu bavuze abanyapolitiki amashyaka ya politiki na za leta noneho reka njye muri strategy batanze ni ubutabera iya kabiri ni ubufatanye mpuzamahanga ubushakashatsi bwa gatatu ari nabwo turi kubonamo iby'umuryango yazimye icya kane bavuze itangazamakuru icya gatanu bavuga imiryango itegamiye kuri leta n'amatorero ni ukuvuga ngo njye nakangurira GAERG n'urubyiruko muri rusange ko aruvuze ngo muri social media tujye kurwana gute turajyana ibivuye muri ibi ngibi bitanu ntabwo ari ukumenya gutwitinga gusa ntabwo ari ukumenya gukoresha social media nk'urubyiruko ahubwo urubyiruko ni rusome izi nkingi eshanu zose nizo zivamo message ijya gutangwa kuri social media nibwo urugamba ruba urugamba kuko abadinaye ingabo izi nkingi barazikoresha iyo agize atya agakubita akantu kuri Twitter ku butabera abaye azi icyo ubufatanye mpuzamahanga yabikozemo abazi ibihugu bibashyigikira aho bacumbitse aho bari niyo bagiye guhunga niyo bagiye gutegura iyo myigaragambyo nibyo bagiye kuvuga babazi ibihugu bari bikorana nabo ni ukuvuga ngo ntitwakwirengagiza iyo nzira ubushakashatsi ese ko mfite Twitter account ndashyiraho iki umuzungu yahagurutse agakubita ikintu hari akavuga ati mu Rwanda nta Jenoside yabaye cyangwa se Abatutsi baririza ukajya ukarakara ngo uradukomerekeje uratubabaje nibyo koko ariko se wowe nicyo ushyize ku meza ubushakashatsi ufite imibare ufite statistique ufite nizihe zituma uhangana n'abo bantu bapfubye hanyuma icya kane bavuze itangazamakuru ryo n'ubu niho turi ni urugamba rundi icya gatanu bavuze imiryango itegamiye kuri leta n'amatorero bakongera bakayagaruramo rero ubwo igisubizo cyanjye cyangwa se icyo nabivugaho nuko social media ni ngombwa tuyiriho tugomba kuyikoresha ariko tugashyira imbaraga muri izi nkingi zose eshanu kugira ngo tunajyane icyo kintu kuko social media yatuma ugaragaza igitekerezo ariko tuzi n'abajya mu butabera bagafungurwa social media yagaragaje umuntu aho ari akanafatwa akaba umwere kuko amakuru ntabwo wenda yakusanyijwe ku gihe ubwo nirengagije ko wenda ibihugu bimufata bishobora kwirengagiza ukuri ariko hari n'amakuru menshi akiri ataravugwa
hari uza kirega kuri radio akavuga ati yewe nisha abantu batanu sabye imbabazi ariko ntiyerekana aho bari ntavuge undi bakoranye ntavuge aho hari uyu munsi waro utarafashwe rwose ni urugamba rukwiriye kuba rurwanirwa kuri social media nko bivuze ariko rufite izi content zose kandi uri recordone ntabwo ari uku twava mu ntambara ya reaction reaction wenda mu Kinyarwanda sinzi uko nabyita gutegereza ko hari uturakaza kugira ngo twisobanure cyangwa se turiacting kuko iyo reagisha uriyarisha amaranga mutima uriyarisha mu burakari mu kukubabaza ntabwo rero uburwanye neza ariko iyo wateguye ugategura niba nabyita kwataka ugategura icyo uri bushyireho ahubwo nabo bakareagisha kuko buriya iyo ari tutu reagishije twe ntitumenye icyo batekereza cyose ariko twe tugishyizeho mbere tukabigaragaza mwo mukuriyarisha batubwira byinshi tutateganyaga cyangwa se tukamenyeramo n'amakuru ntiduhore tujyayo gusa kwisobanura cyangwa se kubabara ya muri rusange naho ngaho naganishaga ni byiza ko nubwo bikorwa mbiza ariko nishimi nakwishimira ko bikorwa ku rwego dutegura tukabipanga tukajyayo kuri iyo ntuza urubyiruko wenda akavuga ati giye mu kigo nizemo nkusanyije amakuru yaba abana bose buryo barokotse cyangwa buryo bumvise wabo akagishyira kuri social media akagishyiramo yagiteguye amaranga mutima yari pose atabikoze yarakaye kuko hari intera hamwe imurakaje nakoze nibyo koko tuve mu maranga mutima dusome twandike dushakishe content na facts zo kubimenyesha isi kuko genocide ni cyaha kirenze urwego rw'umuntu rw'umuryango rw'igihugu kuko ni cyagombye kubaho kundi ya never again nyine ir international tuyiharanire iriya miryango irenze 15 yazimye buri wese yagumyeho kugira umuryango afataho nk'inshingano turiya muryango nzajya nkwibuka nzawandikaho nzawuvugaho biratangaje akenshi tujya tubiganira ugasanga harimo umuryango buri mwuga buri profesiyo ifitemo abantu bazimye abanyamakuru umuhinzi umworozi umwarimu nabo benshi umukinnyi w'umupira ibyo bintu byose tukabishakaho amakuru kandi tukabitegura tukabibwira n'abandi nibyo rero niyo gahunda yo kwibuka imiryango yazimye no kubavuga no kubahamagara mu mazina no kubibukira mu ndangagaciro zabo urukundo rugwiro ubupfura gukora cyane gukunda igihugu gukunda umuryango byose ni bituma duhora tubiyibuka kandi tubazirikana iteka turimo turagana ku musozo ariko nagira ngo nibutse abaduteze amatwi n'abanyarwanda muri rusange ko ari inshuro ya 13 tuzibuka imiryango yazimye yazimijwe mu Rwanda imiryango y'abatutsi yari igizwe n'umubyeyi papa mama n'abana bose bavukana hari gahunda nziza nabonye rukumbere hantu hose hari umuryango wazimye bari barashyize ka plaque kavuga uwo muryango hari kwa Mbanda iyo plaque ikaba ihari muri iyo sambu yabo gusa sinzi ko wenda bizakomeza kubera gahunda ziterambere no gukoresha ibibanza no kugurisha n'iki ariko nkumva mbibona nabikunze nkahita numva twabikora mu gihugu hose ariko ntago kubishobora ntago byoroshye prof nagira ngo nkubaze wowe wumva ari nk'iki wenda turenze kubandika no kubavuga ni nk'iki twazaharanira mu kubibuka aho bari batuye aho bavukaga aho babaga sinzi biradusaba gutekereza cyane ariko ni nk'iki cyazakorwa kugira ngo mu rwego rw'igihugu abo bantu batazibagirana na rimwe wenda twabifataho nk'umukoro kuko ntibyashoboka ku kanya ariko tubitekerejeho tukarenga imbibi za GAERG n'imbibi z'umuryango individuel ni gute ibyo bintu twumva twazabikora mbere yo gusubiza icyo kibazo cyiza cyane nagira ngo nongere ngaruke kuri iriya social media ni n'ukuntu abantu bagomba kubyitwaramo yego numva ikintu ubu ngubu gikomeye ari ukubaka ubushobozi mu bantu cyane mu bantu bacitse ku icumu ndetse no mu banyarwanda muri rusange no mu bantu muri rusange kubakamo ubushobozi bwo gusesengura ibyo wumva kuko nta ushobora social media nyine uko iteye nta ushobora guhagarika ibyanditswe ubu ntashobora kwifunga ariko se abantu bafite ubwo bushobozi bwo gusesengura ibivugwa ngo babigereranye
nibindi noneho bakuremo bagira ikintu bakuramo mu buryo yenda bwo kunyomoza cyangwa se gusenya ibyavuzwe numva rero urubyiruko rwacu dukwiye kurwubakamo ubwo busesenguzi ndetse no mu mashuri muri gahunda zo kwigisha abana urubyiruko rwacu hakabamo icyo kintu cyo guha ubwo bushobozi abana bwo gusesengura kuko umwana ntuzamenya icyo azasoma ariko iyo afite ubwo bushobozi bwo gusesengura amenya icyo avanamo gikwiye hanyuma noneho tukamuha n'ubushobozi kuko kwandika kuri social media kwandika message zo kuri social media ntabwo ari ugupfa kubikora nabyo ni ibintu abantu bakwiye kubibonamo nabwo ubuhanga bwabyo n'ukuntu bikora kuko ari kwandika text ngufi isobanutse irimo za facts n'ibindi ubwo bumenyi rero bugomba guhabwa ntitubwira abantu ngo nimwandike mugire gutya ariko ukanabigisha na strategies zikoreshwa n'ubuhanga bwigwa bifitemo ubuhanga bakwiye kuba babigerageza ibyo ngibyo nabyo bigafasha urubyiruko ikindi kandi n'uburyo bwo kwigisha rega mu mashuri nabyo bikwiye gusubirwamo bikongerwamo izo ngufu nawe n'iki gikorwa cyo kwibuka imiryango yazimye ikintu dukwiye gukora ni uko bidakwiye guharirwa gusa yaje n'imiryango y'abacitse ku icumu bikajya mu buryo bwa buri wese bwo gukora mu gihe cyo kwibuka akanazirikana n'imiryango yazimye ndetse no mu hanze mwabonye ko abanyarwanda hanze bagiye bakora ibikorwa byo kwibuka iki gikorwa cyo kwibuka imiryango yazimye kigomba kuba kimwe mu bikorwa byihariye kandi byitabwaho mu bikorwa byo kwibuka ndetse dukwiye no gutera n'intambwe n'ahantu hose twibutse wa mugani iyo ngingo ikazamo kuko ntikaze gusa kuri ya tariki gusa yagenwe kwibuka imiryango yazimye kuko ni igikorwa gikwiye kuba kiba mu gikorwa rusange cyo kwibuka aho bibutse buri gihe niba abantu bibukiye Nyanza niba bibukiye Rukumberi iyo ngingo irebana n'imiryango yazimye ikagarukaho ikindi mwavuze ngo nk'icyo gikorwa izo plaque za z'Rukumberi ni igikorwa cyiza cyane buriya kuvuga ko hari ibikorwa by'amajyambere bizaza ibyo bikorwa by'amajyambere biza ariko ibyo bikorwa bindi byarakozwe nubwo bahubaka ikindi kintu iyo plaque bareba ahandi ku ruhande rwenda rw'inzu bubatse ariko naho hantu ntabwo kuba bahubatse centre de sante cyangwa ishuri bivuze ko niyo plaque yahaba ibyo ngibyo ni ibintu bikwiye kujya byigwa ikindi kandi n'abakora za plan z'imijyi na mbese sinzi uko ibishushanyo mbonera dukwiye kugiramo ijambo rituma ahantu hagiye habera jenoside ku buryo bukomeye ahantu hatekerejwe imiryango nk'uko tubivuga hakaba hazwi nubwo hatajya ikintu gihambaye ariko akajya ikimenyetso muri urwo rwego rwo gukora izo za plaque abantu bakwiye no gutekereza n'ubundi buryo no gukora hari igitekerezo cyiza cyane cyanatekerejwe no muri GAERG bavuga bati n'izi nzibutsa ubwazo reka dufashe n'abantu kujya bazisura ku buryo buri virtuel tuvuge niba ushaka gusura urwibutso rwa Nyarubuye ukandeho bashyiremo amajwi bashyiremo ibintu byose bashyiremo noneho aho uri hose ko ikoranabuhanga riragenda ritera imbere dukwiye kujyana naryo aho uri hose ukaba wasura urwibutso aho uri hose ukaba wakumva ubuhamya aho uri hose ukaba wagezwaho ubutumwa butandukanye burebana n'imiryango yazimye no kuri icyo ngicyo birebana n'ubwo butumwa abantu bashobora kureba uburyo habaho ubutumwa bugufi ku buryo bukoresheje postcard nabonye bikora neza ubu ngubu abantu bagapakejinga neza ubwo butumwa bakajya babusohora rimwe na rimwe ntitutekereze ku gikorwa cy'imiryango yazimijwe kuko kamarade dukanguriye kubivuga gutyo ntikibe gusa umunsi umwe ya periode
yagenwe cyangwa asabwe na jeje kugira ngo bikorwe bikaba umuco. Ariko nibyo umuco koko ndatekereza ko twagiye kwibuka nka bisesero kuko ubushakashatsi bwakozwe muri ako karere twakwibuka ba bisesero ako tukanavuga tuti muri district ya Karongi turibuka n'imiryango yaho 4000 wenda yazimye ariko bizagenda biza kuko twebwe tuzagenda tunasaza ariko ngatekereza ko wenda nko ku biro by'akarere twashyira nk'ikimenyetso cyo kwibuka kano karere ka Gasabo imiryango 3400 yarazimijwe nakwibutsa abaduteze amatwi ko hari muri gahunda yo kwibuka imiryango yazimye ubushakashatsi bwarakozwe imibare iragaragazwa hazabaho na gahunda yo kwandika igitabo irimirakorwa cyabo kikubiyemo ubuzima bwabo uko bari babayeho byabarangaga nuko bishwe hanyuma na filme documentaire nayo izaba ariko gahoro gahoro byose bizarangira kandi bikorwe neza turagara ku musozo nagira ngo buri wese mpere kuri camarade agire ubutumwa yatanga mu kwibuka imiryango yazimye nakoze ubu ngubu wenda nyuma y'ikiganiro twatanze twavuze nashishikarizana nashimira imiryango ibifitemo uruhare yaba GAERG kuba yarafashe ino initiative ariko professeur yarabivuze ko atari akazi ka atari inshingano za GAERG gusa ahubwo n'iz'abantu bose iyo miryango yazimye niyo batashyira ku karere ariko byibuze kuri buri rwibutso hakabaho uwo mwihariko imibare n'amazina byazashoboka nyine nk'uko bavugaga muri documentaire na professeur yabitanzemo icyifuzo byazashoboka n'ama audio n'ama video n'amajwi yabo bantu akajya aba ahari umuntu akaba yabibuka ku munsi wagiyeho ariko n'igihe wabishakira aho waba uri cyangwa bikujemo ukaba wakora iyo deuil cyangwa ukareba n'uko byanagenze icyo ni kimwe ikindi ni ugushimira nshimira inkotanyi by'umwihariko kuko niba tuvuga imiryango yazimye ariko tukayivuga turi abarokotse natwe twakabaye turi mu bazimye nibyo gushimira jenoside ntihagaritse ntabwo abicaga bavuze ati turarushye ntabwo bavuze ngo tunamuye icumu ntabwo bavuze ngo turarekeye aho turabababariye oya barabibujijwe barahagaritswe ashimira leta y'ubumwe rero muri rusange ariko by'umwihariko inkotanyi izari ingabo za RPA ubu ngubu ni ingabo z'igihugu ariko nanashimira imiryango yacu yabacitse ku icumu uruhare bigiramo na senerije nayo rekanye ishimire kuko yagize uruhare rukomeye muri ibyo byose nanashimira abanyarwanda bose muri rusange ku rugamba badufasha kurwana rwo guhangana n'ingengabitekerezo ya jenoside ntabwo ari ibintu bahariye batitse ku icumu gusa abanyarwanda benshi uru rugamba baruriho nanakangurira urubyiruko kwita kuri ibi bintu kuba maso bagashaka amakuru nkuko indirimbo isohoka bakarara bayimenye nkuko umuhanzi aza mu Rwanda bakabexite bagashyuha ikindi gikomeye mushobora kwibaza ko bitabareba ariko natwe rigiye twiza ko bitatureba abenshi muri twakoze tutaza basogokuru tutwibaza ababyeyi be bababaje ariko twumvaga ari ibintu byarangiye twumvaga ari ibintu bya 63 umva na mateka ntubitindeho kuko wumvaga nta handu zahurira nabyo ariko twaje guhura nabyo duhura nabyo ku rwego rubi ndetse no kurushaho rero bashobora kwibaza ngo ibyo bintu byararangiye na mateka bakumva batari interese ariko babirangaranye natwe tubirangaranye kuko abishe baracyahari abana babo barahari bavuga jenoside nk'abayibayemo kandi baravutse yararangiye bafite ingengabitekerezo iruti ya base na basekuru kandi baravukiye muri za Canada bamwe bivuze ngo abakongera kwibica barahari ntabwo rero ari ikibazo cy'impuhwe dukwiriye kujyamo gusa ni ikibazo cyo kubaka ubushobozi yaba mu mbaraga mu ngufu ariko n'ubwo bushobozi bwo kurwanya jenoside uyirwanya neza iyo uyizi uyirwanya neza iyo wayitayeho kumenya uko yagenze ndumva ariho narangiriza guha ubutumwa nabo bajene bakibyiruka ubushobozi imbaraga n'ubwenge bwo gushaka amakuru barabifite kandi amakuru arahari urakoze cyane kamarade dusoza rero yego dusoza n'ubugaruka kuri cya kizere abanyarwanda bagomba kugira ko izi ngufu abantu bashyiramo ko ibyo twemeza byose imigambi yose tugira ko tugomba kugira icyizere ko tugomba kugira aho tugera kuko imyaka 27 uko byatugaragariye
buriya nko muri 1995 wenda twibuka ku nshuro ya mbere Jenoside yakorewe Abatutsi. Urebye ugiranije icyo gihe n'iki ngiki twibuka ku nshuro ya 2027 hari intera ikomeye cyane mu bintu bitandukanye bireba no kubaka u Rwanda. Ariko ikintu gikomeye cyane buriya n'ibi byose tugeraho ariko ni imitekerereze yanjye nka bacitse ku icumi kandi ukurikirana ibibera mu Rwanda. Itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda mu mapaje ya mbere havugwa ko abanyarwanda biyemeje hari ibintu abanyarwanda biyemeje hari amahame biyemeje kugenderaho hari ibintu by'ingenzi biyemeje mbere yo kuvuga n'ibindi byose mu itegeko nshinga bavuga ko abanyarwanda biyemeje guhora bazirikana amateka y'u Rwanda arimo amateka aremereye ya Jenoside no kwiyemeza ko buri wese azagira uruhare kugira ngo buri wese amenye ayo mateka amenye ingaruka z'ayo mateka kandi agire uruhare mu kugira icyo akora kugira ngo ingaruka z'ayo mateka zikorweho mu rwego rw'igihugu ariko nawe ku giti cye buriya itegeko nshinga twararitoye aba sinzi niba abantu bajya barisoma dukwiye no gukangurira abantu buri yo tunavuga n'ibi byose gukangurira abantu gutegeka gukangurirwa kwiyemeza kurikiza ibiteganywa mu itegeko nshinga n'iryo ritugenga n'iryo rigenga igihugu cyacu rikaba rishyira imbere rero a uwo murimo wo kwibuka ikindi ikizeraho cyashingira nuko igihugu kimaze kwiyemeza ibyo ngibyo cyashyizeho n'inzego yego kamarade yahoze avuga urwego rwa sena buri rwego rwa sena n'urwego rushinzwe no kurinda no kugenzura ko aya mahame remezo ari mu nayo ngayo kurwanya genocide kurwanya ingengabitekerezo yo kurwanya ipfobya ihakana rya genocide buri urwego rwa sena mu byo rushinzwe bya mbere icyo ngicyo kirimo niyo mpamvu wumvise na buriya bushakashatsi ariko hari n'izindi nzego senerije n'izindi nzego z'ubutabera gufasha ubutabera tukemeza gufasha ubutabera ntabwo ubutabera ntabwo bwikora ubutabera bukeneye ubuhamya ubutabera bukeneye refe umucamanza yadafite facts yacurubanza gute urwo rubyiruko tuvuga rero tuguye narwo kurwumvisha ko rufite uruhare mu kubaka n'ubwo ubutabera ubutabera ntabwo bwubaka gusa n'urwego rwa dufite inshingano zo gufasha ubutabera kugira ngo ubutabera bushoboke bwa butabera mu Rwanda bwa butabera mpuzamahanga kandi ibyo byose tukabikora twumva yuko ntaki zashoboka muri kino gihugu buri wese ataza amateka yacyo abo bantu urwo rubyiruko tuvuga nubwo yana tudafite rimwe na rimwe tugira ingorane zo kuganiriza abana bacu kubirebana amateka ariko tugomba kuri izo efuro ikikunaniye sisi cyangwa ikinaniye Jean Pierre ikinaniye kamarada ukabaza mugenzi wawe wundi we yabigenje ate yakoresheje aya magambo yego abanye nkawereza kwa kamarada akabambwirira kamarada akanyoherereza abanye abe tugafashanya tugafatanya n'urwo rwego dukwiye kurugera ko kuvuga amateka aremereye nibyoroshye ntabwo dukwiye kwikiripabiliza ngo n'urugendo ni ishuri tugomba kujyamo twese murakoze murakoze cyane nanjye nsoza ndashimira by'umwihariko inkotanyi abari abasirikare b'inkotanyi ubu n'ingabo z'igihugu zahagaritse Jenoside turarokoka niyo mpamvu duhari ngo tubare ayo makuru gahunda yari kutasiganuza abari iyo nkuru ariko twebwe twarasigaye turarokoka turashimira cyane inkotanyi tugashimira leta duhaye gahunda yo kwibuka nk'uko prof warubivuze bihita binyibutsa abantu imiryango yacu yajimijwe muri za 63 ababyeyi bacu bakuranye kiriya gikomere bakananirwa no kubitubwira ngo nk'abana tutabisubiramo mu ishuri bakongera bakabica cyangwa bakabafata cyangwa bakabavana ku kazi ni ibintu byari bikomeye ubu iyo tutagira natwe leta ngo iduhe gahunda yo kwibuka n'umurongo mwiza wo kubaka ubumwe bw'abanyarwanda ntabwo tuba dushobora kubivuga ngo tunakire ibyo bikomere nk'uko wari ubivuze sisi urabizi ibyo bikomere dufite inshingano zo guhangana nabyo mpaka aho twavuye ni kure ariko twariyemeje kwiyemeza kurwana n'ibikomere numve ko hari undi ibikomere byawe n'undi uzaza undi uhese uwe nawe ni izo nkotanyi zacu ni igihugu cyacu na efuru zacu tugafatanya n'igihugu cyacu
cyatuvuye ibikomere gikomeza kutuvurirwa tugashyiraho nakacu. Yego, nibyo. Murakoze cyane nka GAERG ndihanganisha igihugu cyabuze imiryango irenga 2015 impore Rwanda. Iyo baje kwibuka iwacu barambwira impuro afushije abavandimwe, ariko imiryango yazimye ni igihugu, ni ikimenyetso ndakuka cy'uko basenye igihugu bakadusenyera urubyiruko bakicejeho hazaza. Turihanganisha rero igihugu nka GAERG kandi tukabwira n'abanyarwanda bose muri rusange ko turi kumwe muri gahunda zo kubaka amahoro n'ubumwe no guharanira ko Jenoside itazongera kubaho mu Rwanda n'ahandi hose ku isi. Murakoze, dukomeze twibuke twiyubaka, kandi imiryango yacu yazimye tuzivuka ku wa gatandatu ku nshuro ya 13 tubaha izina batazazima, kandi kuko ntibazazima twararokotse. Murakoze. Urumuri mu Rwanda. Wakoze kuba kuri iki kiganiro, tubwire icyo gitekerezaho unagisangiza abandi.